Are you playing? What type of playing is this? None se man, kumba n'uyu munsi byakaze, uyu munsi turagenda. Kuko nakubwiye ko nanjye nta bintu bijya bika tugenda ndakubwira. Tugende. Tugende nkwereke wowe. Ariko man, wa mwuga urakora man, wa mwuga ukora. Nase man, wamucomoye. Yes. Akusi kugira ngo ndoroshe man. Man. Akanyana kayo umutwe wanjye. Man, urakora n'abantu. Umutwe ni igihumbi. Fuck, wa mwuga turakora. Tugera turebe n'ikindi hano haruguru mana yanjye. Tujye. Katse tukereke sha. Tujye gucomora. Mwajya mugenda muyafite nk'amagi mukayamena. Mwajya muba umuntu aba ari Are you playing? What type of playing is this? Twarakize tugera na mame sire kujya twa ngegera mujye gukora ibintu nahawe ngiye gutelefona na madamu, ariko niza ari umukecuru ntimuzongere kuvuga ngegera ntabwo uzi ko mujye ujya ngo byari ibijura izi mbasire kuma nta nubwo n'ubuvuga byawe ucyaha ingegera. Nase man, bigenze bite kiriya gisaza? Shamani muzima tujya nta kintu gifite ama cya kidabira kirwa nta bintu gifite. Aya masaha mu Rwanda. Subiza ngo mani, subiza n'ibice mani. Ni ukujya gitangira. Biracaginze mani. Are you playing? What type of playing is this? Nayikoresha uyu munsi kubera ko ari njye wayibye. Nayikoresha iminsi 2 Kubera wayikoresha ko wahibye si byo urabivana. Tugomba gupasura nimba ubyanze. Ndetse si njye wayibye. Ntware batiri utware telefone. Utware telefone ntware batiri. Noneho reka Iki ishati. Si ikigoryi. Ako mani wajya utekereza tupfe se boro mani. None se kubanza ko njya ngikoresha iminsi 2 ukayikoresha umunsi umwe urashaka. Niba ukoresha iminsi 2 ukoresha umunsi umwe. Umva isegonda ku yindi, isaha ku yindi ugomba gutaca intoki zigomba kuba zirimo zose. Ukoramo nanjye nkoraho. Ushyiramo akawe nshyiramo akanjye. Kwimenya n'akazi. Yego ihita nyimekaza. Nakubwira ngo nyegeza ugomba gukozamo akaye nanjye nkozamo akanjye. Njyana kuzamo kabiri wowe ukazamo rimwe. Oya, ahubwo reka tudatinze mwana. Ubona n'ubundi kiriya kibazo gishobora kuduteza abantu. Kire n'ubundi twigendere twebwe, ariko nyine tugende turagabana cyangwa twiguze tugabane. Oya oya. Hano mfite igiti cyo tugende wowe turagabana. Ibyo byo kuba ngo wahebye ntabwo bisa. Njye wayibye. Tugomba kugabana tukaringaniza kano kanya. Telefone z'ubu ni iyanjye. Niyande se nyine niyande. Ni wa njye gukura buri Ni iyanjye. Oya, nigende njye gukura buri. Oya, njye gukura buri. Genda telefone ni iyanjye. Gukura buri. Ako mwana. Ako umwuga ninjye wawukwigisha, umwuga ninjye wakuzanye mu mwuga. Nakuzanye ntabwo ari wamanga, ari wamufite gukora. Nakuzanye mu mwuga mwana ugiye kuzana ibintu mwana. Ariko se kuza kuri kuzana ibyo ngibyo yaba ari wowe wayibye. Wa mwana uba wihinduye, niba ugeresha umusaza ntabwo uri umusore. Uyu musatsi ntabwo ari muzima, wagira akamwana. Ndashaje ndashaje. Usaje iki kuri muzima wambwa Kubona umusaza? nadashaje. Wowe turaringaniza, imivana aho turaringaniza. Ibyanze mbwira ngende ngende. Mbwira ngende. Are you playing? What type of Ngende playing mbwira is this? umusaza. Genda. Ngende mbwira umusaza. Aho mwana. Kandi nyamara twakumira nabi. Reka sha. Ngende mbwira umusaza. Gerageza ubu ngubu ntacyo cyangura. Ngende mbwira umusaza. Ubu ntacyo cyangura. Nyine ngende mbwira umwana musaza. Ariko se Oya ngende. Reka kumuneza mwana, reka kumuneza noneho ndemeye. Uremeye turagabana. Aha. Ubundi se umwuga ninjye ubona wakuzanye. Kuba nabuze ikintu ntabwo bivuze ngo ubundi nicyo abantu tugenda bagusa Ndemeye. tugenda nta kibazo. Bakwibye. Ukuntu umeze nta kuntu ndi bamereye nabi ko bangejeje Bakwibye iki? umugozi wa cyane Bakwibye. barwaye barasigaye kuntwara umusatsi kweri. Umusazi. Iyo ni uko bawubuze uko wawubona nari meze gutya. Nimba nawe njye banyibye telefone. Bakwibye muzu Ya phone ntumbwire ko bayitwaye. bakwibye kweri. Wanyibye na boxer nari mvuye kugura. Ya phone bayitwaye. Na boxer. Allahu akbar, umwana yanjye. Batanyiba. Turabakura. Ahubwo nawe nabonye usa nawe. Utanyegera ukanywa n'ibisigaye. Are you Ahubwo se playing? ugiye What type of playing is this? ukora he mu mufuka? Ukora he? Kampani yihe? Muri make gakiramo metero. Iki? Bya bisambo byacucuye. Ntabwo ijambo rya nyuma naryumva. Are you playing? What type of playing is this? Ibisambo byanyibye. Yakwibye. Ni iki? Ikirindi. Ahubwo hari kimwe dushobora duherutse guhura. Reka tujyane hariya hirya, wasanga kiriyo, tujye kugisangayo. Wumva waje gikubita neza. Ndiyo, ndashoboye, I am powerful. Urumva wariye inkunga warashigaye. Uzi ufite imbaraga zo gukubita kiriya gisambo cyanyibye telefone. Ariko se urakizi neza? Ngenda muzi kuna kwambara ikote ry'icyatsi risa nk'iri kote Cyangwa ryanjye. se gifite amani cyanyica? Uzi ukuntu kireba? Buriya nticyanyica. Tugende kiguhe bene wawe, tugende. Mbabarira cyanyica. Oya, tugende, tugende. Uburetse bambwiye ko ufite imbaraga. Iminsi 3 tumaze tutiba niyo utumye upfa gutyo. Meze nabi. Narakubwiye ngo iriya telefone twagurishije vuba vuba nta amacagi. Icyo kigo nibwo bugoryi wakoze, mwana. Cyangwa wasanga yaraturogeshe. Ariko se man, wowe uziko nabyo ubundi nkushyira mu mwuga nuko tujya tugera mu mwuga ugashaka kunyihakana. Wowe narakubonye ufite ubuntu bwo buryama. Oya. Njye nagushize mu mwuga rankejo bundi igihe twiba kiriya gisaza twaguze phone, ushaka kundusha ubwenge, mwana. Buri ikibi cyawe urafata ukanduka mu mutwe ugatekereza ko ana babaditsemo shikarete cyangwa n'ubwenge. Mwana, nari meze nabi, niyo mpamvu nabi. Wari umeze nabi, hanyuma njye nari meze neza. Nkujyane mu mwuga, noneho nibirangira wowe uze nyine undusha amarere. Noneho nisubiyeho. Ubu n'ubu urapfuye, ariko ubu ngiye kukuzura, eh? Ariko Mutware mu ntuza muri gahunda zanjye mukanya undusha amarere mbere kwe kuva hano twemera yuko ubusobanuzi ikintu ukora. Zarabuye pe. Ngaho tekereza ikintu wakora, ariko ubu ngiye kugitekereza. Sha ntacyo. Ariko jya umenya ngo kuba wakora nk'igihe rumwe ntabwo bivuze yuko wabuze imbesire kunyina. Ushobora kuba unyita imbesire kuriya kose, ariko njye ndakurenze, mwana. Naje mu mwuga kare. Njye ngiye kugutekerereza nk'umuntu ufite ubwenge buzima butekereza. Erega uri teacher, uri teacher. Oya, teacher si iki, njye ndi master plan. Njye ngiye gutekereza nk'umuntu ufite ubwenge buzima. Uri mwarimu. Noneho ujye utware mu kazi, ariko njye najya nkurushaho. Umfashije rwose uyu munsi, noneho twagiye. Emera ko ndakurusha, tugende. Njye ndabyemeye. Urabyemeye? Ndabyemeye. Urareba mwana, ntabwo uzakena uri kumwe nanjye. Ariko nanjye ni niba ndabankurusha. Uzarara gatatu kane, ariko nawe gatanu wabwirwa. Ariko nanjye ni niba ndabankurusha. Ntiwiba ubwenge bukoresheje mu bwanjye. N'ubwanjye. N'ubwawe, shaka aho ujya kwiba rero. N'ubwawe. Reka mbe nkasinziye, shaka aho ujya kwiba. N'ubwawe. N'ubwanjye wabyemeye, ariko ubwo ndakurusha nyine. Icyo turiba. Icyo turiba, icyo Biraterwa turiba. n'umuntu waba wakira. Koresha ubwenge bwawe. Noneho ndabyemeye. Byemera ndakurusha. Ndabyemeye. Dufata 10,000, wenda tugurishamo 10,000, urajya ufata bine ufate bitanu. Koresha ubwenge bwawe. Urafata 4,500. Koresha ubwenge bwawe. Urafata 4,500. Ubwenge bwaramvunye, mwana, kugira ngo ntabwo nize, mwana. Oya, urafata 4,500. Ubwenge bwaramvunye, ndakuretse. 4,500 ntabwo urujya. Ngaho pfa. Ariko se ubundi ikibariro wakibonye? Ipfa se. Tumaze tukibonye. Jewe kiri kumwe nanjye, nta kintu ujya ubura, mwana. Uzi kutanyizera ubu igihe nakubwiye nakuzanye mu mwuga, uragenda utangira kwigira ngo nkwango nkwango ngo kwe. Ariko uriya munsi byari byarabuye. Ibyo birabura iki? Ukore akazi, ubwenge bwari ubwanjye. Iriya Samsung ariko twayigurishirije iki? Shakisha aho wiba, mwana. Ndumva wowe ukibikaza urakaza ibintu, kandi ubwenge ni ubwacu. Twarakabye, mwana. Ariko agatekerezo. Agatekerezo kawe ko ntabitekerezo ibivuga bizima none rugotwa none. Ya cyagiye cya kigabo gifite ibyanwa. Yewe. Cyayifite. Uracyayifite? Ntabwo twashaka umuntu uhamo nka 200. Wowe niba waba ufite ikintu, ntabwo wabona ahantu ukigurisha. Ndayifite. Ndakurenze, mwana, ndakurenze. Wayinjiriye ku isoko. Ku isoko senkani se? Icyagize hano undi. Iyi se kiranakora? Izi zicaginga mu bisi. Kozamo wumve ko Za gakora. telefone zigiye. Oya, urumva se gakora? Ntabwo gakora. Cagi ni nzima. Na ase wowe uratetse, ntabwo gakora. Fata hose wumve. Izi ngizi zicaginga Ubundi za cagi telefone nzima, zigezweho oya, bita mu bisi. Cagi nzima ukozeho ukumva harimo umuriro. Ngaho wumva ko harimo umuriro. Wa mungano uzi ko utari. Urumva wari urimo? Oya. Ntawe urimo, ahubwo ikirekanye ugufata nta muriro urimo. Ngo ngweke, yewe tata we. None se ku gace- Ndarenze, mani. Nose Ndarenze. reka tukagashakira umukiriya. Ase nabwiye ko kidakora, mwana, nakubwiye ko kidakora. Umukiriya twamubona. Nakubwiye ati reka nyibike. Bite byawe? Salamu alaikum, bimeze bite se? Sawa. Nyendaga boro yo kugura amazi. Bure kugura. Aha, ndagafite man. So this yaje amazi. Ini yawe. Babishyura ariya ndi natanze. N'inganda. Ahubwo mwana, atakumukira ukagura man. Basubiza mani, sibyo se? Ibintu byanjye ndabyigaruje mani, ahubwo njye nanagenda mani. Ariko man, siko cya gitwa zaba bafitemo za yarote ira utumene na ibyo. Arayitwaye mwa. Usiko nyuma yo kukwiba twafata twanagwemukira man. Mwero nagazi ko Mwamuza kibona man, twe twari kumwe. Nta mukingo. Aho dusigaye dutinyutse man, badutinyutse man. Are you playing? What type of playing is this? Bakubura muze kanyarangwa nakuranga tuzakuba. Nawe mukiri mu. Ikintu cyo kwitonda hakuze uko bafite imbaraga. Bafite imbaraga nyinshi. Muze kanyarangwa kuko hari igitoki kinini wasanga yanabashobora. Buriya ntiyabashobora. Ndabafatira mu giti, ndabafatira mu muhanda, ndabafatira mu muhanda. Uriya rero babahiriye imbiri barambwiye ngo baca muri iyi nzira. Baca muri iyi nzira. Okay, nta wundi mwanzuro ni ukubatega tukabagongera tukabafata. Baranga buriya Hey, baranga urugero intera. hakomeje buriya babasha kugonda. Noneho baza nkubise umuntu. Muze urimo neza. Baza nkubise umuntu. Baza nkubise umuntu. Ibyanjye nakwigaruje ngiye. Ndagufasha ngiye. Are you playing? Twishe twishe twishe. Nawe cyari tugere vuba tubura. Nzakubita umuntu mbone man. Abo baswera man batumenyere mwana. Buriya Uyu munsi byarabenda kasa. Uyu munsi byarabenda. Yo. Yo, fuck you. Are you playing? What type of playing is this? Chuma, yo kubita chuma. Yo kubita chuma. Nyuma yo kubiba umuntu yabahemukira mwana mwacu umuntu yaritoze nuko ari akantu k'akaza. Ngenda ndaguhiye Ndakwibye. Wowe ndaguhiye aka. mwaratumenye urabona ukuntu twabije mu kanwa k'akaza mwana cyo tukura ngo kubera kano kanya Wowe, mujye mugenda mujye Yambwiye ko dukora. we icyo Are you ni cyo playing? What type of uri nkawe waje muri playing is genge yanjye shaka. Pfukama. Pfukama. Waje muri genge yanjye, waje muri genge yanjye. Haguruka, haguruka, pfukama, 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 pfukama. Vana mikoti. Injira baba, vana mikoti. Pfukama. Vana mikoti, vana mikoti, vana mikoti. Kuramo. Vana mikoti, vana mikoti. Mugize abasitari nta n'isoni. Vana mani karuvati. Nakuramo. Vana karuvati. Nakuramo. Vana karuvati. Nakuramo icyo gipira. Vana karuvati. Kuramo. Vana karuvati. Nakuramutsa nawe. Igihe maze igihe nta kintu cyo turazigurisha. Mani murakina, mani murakina, mani mujyane, mujyane, huma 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 huma, nakuvuga senga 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 cyane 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 cyane. Uragiye, uragiye, uragiye.